Abakunzi ba Christopher Muneza, nk'uko nabasezeranyije kubagezaho indirimbo nshya, muri he ngo murebe indirimbo ye asohoye? Christopher Muneza is "Right Here", cyangwa se avuga ngo "Right Here". Ni indirimbo nziza cyane, imeze neza, ariko ntabwo arayikorera amashusho. Mwanyarukira ku rubuga rwe nka YouTube mukareba iyo ndirimbo, abafana be mukayireba, biba ari byiza cyane. Mbagezaho amakuru yizewe 5 kuri 5. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru, Hello TV Happy. Ikindi nababwira kuri Christopher Muneza, ni umuhanzi watangiye umwuga wo kuririmba akiri umunyeshuri. Yivugiye we ku itangazamakuru ko yakoze kuri miliyoni 10 ari ku ntebe y'ishuri, ngo ni ibintu byari bitangaje. Ntabwo yigeze amenya ubukene cyangwa se ubushomeri. Banyeshuri rero, aba banyeshuri murebe iyi video, namwe muzajye mwiga mufite akandi kantu mukora kugira ngo mutazarangiza musabiriza hanze aha. Ni akazi gahari kandi nta n'umuntu wakugirira impuhwe. Abantu bose bakugirira impuhwe iyo uri ku ishuri. Urataka ngo inzara irakwishe, umuntu ubibwiye wese arakumva, akaguha igiceri ukagura akagati, ukagura n'ibindi, akagura n'imyenda. Ariko iyo urangije n'ababyeyi bawe nta mpuhwe bakugira, nta wundi muntu uba ukwitayeho. Inshingano zabo zose baba barazikoze, urugendo ruba rusigaye n'ibyawe urabyimenyera. It's up to you, byimenyere n'ibyawe nyuma yo kurangiza kwiga. Niba barakuriye amashuri atandatu abanza, ayisumbuye, aya kaminuza, niba aho wagejeje hose, ibindi byimenyere. Nta wundi muntu uzigera kugirira impuhwe. Ntabwo uzarangiza iwanyu bajye gukora bagusige mu rugo uri kwirira amezi 5 yose, umwaka, uri aho ngaho ngo warize. Bazakwinuba bakwange, bazaba abanzi bawe. Nta muntu uzigera ukugirira impuhwe muri iyi si, ndabikubwiye pe.